Je voudrais donner quelques commentaires sur le discours d'Okabarebe. Je trouvais ces discours dans le YouTube, dans le link affiché. Ceux qui veulent donc entendre tout le discours peuvent ouvrir ce link. Après avoir entendu ce discours, j'ai frissonné. Mais en fait, je n'ai pas peur d'Okabarebe. J'ai plutôt peur de ceux qui n'ont pas peur de son discours. Et je pleure pour mon pays. Dans un pays où la société a une bonne santé morale, mentale et spirituelle, toute la société, toutes les institutions se seraient levées pour protester contre ce discours. Le gouvernement, le parlement, la conférence épiscopale, le conseil des églises, les imams, le conseil des sages, tout le monde se serait mobilisé pour condamner ce discours. Mais au Rwanda, c'est le silence. J'ai peur de ceux qui se taisent alors que non seulement ils ont droit, mais encore ils ont le devoir de réagir publiquement. Est-il vrai que qui ne dit rien consent? J'ai peur de nos évêques et archevêques, de nos prêtres et de nos pasteurs. J'ai peur d'eux, mais aussi j'ai peur pour eux. Cet homme a une haine terrible envers les Hutus. Il est en train de verser cette haine et la peur dans les cœurs de ces jeunes déjà blessés. C'est ainsi qu'il est en train de former les leaders, les autorités politiques rwandaises de demain. Un grand général est en train de convaincre les jeunes universitaires d'avoir peur d'un petit écolier réfugié au Lesotho, d'avoir peur même des enfants qui ne sont pas encore nés. Ça sonne une comédie-tragédie. C'est tout de même une tragédie, parce qu'un homme très puissant qui a une peur panique devant des générations qui ne sont pas encore nées, c'est déjà le début du génocide. Les sages disent ceci: faites attention à tes idées, c'est le début de tes actes. D'autre part, ce discours d'Okabarebe est une pièce importante. Ça va être un document historique. En fait, c'est le miroir de ce qui se passe au Rwanda. Commencez par cette hypocrisie morbide. Dans son discours, Kabarebe n'a jamais prononcé les mots Hutu ou Tutsi, parce qu'au Rwanda, officiellement, il n'y a pas d'ethnie. Il parle de nous, vous, eux. Et pourtant, du début à la fin de son discours, on y voit une idéologie raciste qui fait frissonner. Ils ont enlevé les mentions ethniques des cartes d'identité pour les transférer dans les cœurs. Ingaruka za jenoside ariko iyo tuvuze gutyo ari gihe twibaza ngo ni ingaruka za jenoside byararangiye. Ntabwo ariko bimeze, ahubwo turahangana na jenoside zindi zishobora no kuzaba. Uritegura ku giti cyawe neza kugira ngo uzagire uruhare mu gihe gishoboka. Uzagira uruhare kuko utiteguye niwagukeneraho uruhare rwawe ntaho yagukura, ntacyo wabura icyo ntacyo washobora. Abari Burayi yes bari organize, ariko ese dukeneye ko bagera ku level yindi cyangwa bakwiye kuguma aho bari useless batazigera bagira icyo badutwara. Iyo niyo ntego. Aravuga nk'ushaka kubaha ubutumwa bukomeye, une mission. Ariko siko ubwo butumwa bukaba buteye ubwoba. Abari Burayi yes bari organize, ariko ese dukeneye ko bagera ku level yindi cyangwa bakwiye kuguma aho bari useless batazigera bagira icyo badutwara. Iyo niyo ntego.
niyo ntego. wagira ngo ariho arategura imitima ya rubyiruko rumuri imbere kugira ngo bazamufashe cyangwa se bamushyike mu gukora amarorerwa mu mpunzi z'abahutu bari hanze. Deja yatangiye kubita amazina abangisha abantu. Abana babo ngo ntabwo ari abana bazima, ngo ari abana, ari ababyeyi babo bose n'abanzi b'igihugu bashaka kugisenya kandi bafite ingengabitekerezo, ngo bikaba byumvikana ko bagomba kwicishwa imbunda iruta izindi. Ibyo ari byo byose, iya disikuru ya Kabarebe ntabwo ari agisida y'amagambo, c'est un plan d'action. Byongeye kandi iyo uzi amateka y'abariya abantu, iyo bavuze bati tuzica, ntukabigire ibikino. Bavuze ko bazasenya inkambi ya Kibeho mu maraso, barabikoze. Bavuze ko bazasenya inkambi zo muri Zaire mu mivu y'amaraso, barabikoze. Nuko bavuze ko bazarasa abantu ku manywa y'ihangu, barabikoze. None nyuma y'imyaka 25 bariho barivugira bati intambwe ikurikira ni ukwica cyangwa kubuza amahwemo impunzi zose ziri hanze. Ni ukubitega amaso. Iriya disikuru ntabwo ari accident, c'est un plan d'action. Imyaka igiye gukabaka 30 abanyarwanda duhuye n'amahano ya jenoside. Ibyago n'imiborogo byakurikiye uko kwihekura twarabibonye kandi turacyabibona. Ubu abanyarwanda b'ubwoko bwose ari abahutu ari abatutsi twarabonye kandi twarumvise. Ndakumenyesha ko magingo aya nta muhutu nta mututsi uriho ushaka uburyo bwo gukorera undi jenoside. Ibitekerezo bya jenoside nabyumvanye Kabarebe ejo bundi. Ariko buriya Kabarebe ntabwo ari ikinege, ahagarariye buriya groupe. Niba kandi muri iyi myaka y'iki kinyejana turimo hari umuhutu ufite ubushake bwo gukorera jenoside abatutsi, ndakumenyesha ko abahutu n'abatutsi tuzishyira hamwe tumuvume kandi bizahama. Niba kandi hari umututsi ufite ubushake bwo gukorera jenoside abahutu, ndakumenyesha ko abatutsi n'abahutu tuzishyira hamwe tumuvume kandi uzamuhama. Nawe Kabarebe niwitwikira ingengabitekerezo ukamanuka muri ibyo bihugu bya Afurika cyangwa n'ahandi ushaka gucura inkumbi Nshimiyimana cyangwa ababyeyi ba Hakizimana, abahutu n'abatutsi tuzishyira hamwe tukuvume kandi bizahama. Reka ngire icyo mbwira bari abana bateze amatwi Kabarebe. Kabarebe yifitiye umutwaro munini, arashaka ko mumufasha kuwikorera kandi mutazi n'ikirimo, nubwo ariho babeshya ngo harimo ubutegetsi. Kabarebe arababeshya. Nta rubyiruko ruri hanze rushaka cyangwa rwitegura kubatera ngo babakorere jenoside. Arababeshya ku nyungu ze. U Rwanda ni igihugu cy'imfunganwa. Abanyarwanda bizaba ngombwa ko bajya hanze yarwo gushaka akazi n'amaramuko. Urwo rubyiruko rw'abahutu Kabarebe yifuriza inabi nirwo muzahurira hanze mugafashanya gushaka akazi, mugahana amasiri yaho ubuzima bwiza buri mufashanya nk'abana b'Abanyarwanda. Mushaka uburyo bwo gusimbuka urwo rukuta rw'urwango Kabarebe ari kubafungiramo. Nimutegure Rwanda Day yanyu maze muganire mwisanzuye ku mateka yanyu. Biragaragara ko imyumvire yanyu y'amateka y'igihugu cyacu atandukanye n'imyumvire y'urwo rubyiruko ruri hanze, ariko rero ntibivuze ko ari abanzi banyu cyangwa ko bafite ingengabitekerezo nk'uko uwo mugabo abibabwira. Umunsi umwe muzicara hamwe mucoca ayo mateka bya gihanga mudashyizemo amarangamutima. Iyo bababwira ngo mufite igihugu, yababwira ngo mufite igihugu ni ikindi kinyoma. Ikinyoma ariko cyuzuye uburozi. Igihugu ni icy'Abanyarwanda bose. Umuntu uzi neza amateka y'u Rwanda yagombye kwirinda ibitekerezo bijyana ku mvugo nk'iriya.
mu mateka y'u Rwanda mu ntangiriro y'ikinyejana gishize cya 20, abakoloni b'Ababiligi n'abihaye Imana b'abazungu bari baje kwigisha ivanjiri. Baje basanga abatutsi bategeka, nuko barababwira bati, muri ubwoko bwatoranijwe musumba yandi moko. Kuva ubu nimwe tuzategekana gusa, nimwe mwenyine mugomba kwiga, nimwe mwenyine mugomba kubona imirimo ya leta. Birumvikana bigitangira umwami n'abategetsi b'abatutsi bo hejuru, ayo mashuri y'abazungu bayarwanije, banga koherezamo abana babo. Ariko hashize imyaka mikeya babona abize amashuri aribo batangiye gukira, bumvira ibyo umuzungu yababwiye, maze amashuri bayafata yose. Nuko umwami n'ibyegera barabyemera, barishima, barayoboka. Amabi yongera ku yari asanzwe. Ariko witegereje neza, amarorerwa n'ibyago by'akarande twabonye kandi tukibona mu Rwanda rwacu, usanga ifite isoko muri iriya ideologie de suprematie raciale nk'uko babyitaga muri icyo gihe. Kuri iyo mpamvu biragaragara ko Kabarebe atazi abanyarwanda n'amateka yabo. Niba nabizi, abizi bicagase. Maze najya babwira ati, mufite igihugu, mujye musubiza muti uribeshya, kandi natwe uratubeshya, u Rwanda n'urw'abanyarwanda bose. Ndagira ngo nangirize ku nkuru z'amasengesho. Maze imyaka myinshi ndeba amabi n'amarorerwa abera mu Rwanda, nasanze hari imbaraga z'ikuzimu ziteye ubwoba zikoresha icyo nakwita les ingénieurs du mal. Amakosa abanyarwanda tugwamo nuko dushaka kurwanya imbaraga z'ikuzimu nka ziriya dukoresheje ubwenge bwacu gusa, amayeri na tactique zacu, tactique militaire, diplomatique, politique, etc. Ariko hari inzira tutazi cyangwa twirengagiza, nuko imbaraga z'ikuzimu nka ziriya zihashywa n'amasengesho y'abana b'Imana. Niyo mpamvu nshaka guhuruza abanyarwanda mu ntambara y'amasengesho aho bari hose mu Rwanda no ku isi hose. Abanyarwanda barenze 90% n'abakristo, ni ukuvuga hejuru ya miliyoni 10. Abo bose ndabatumiye mu masengesho. Abayisilamu sinzi umubare wabo, ariko nabo ni benshi mu Rwanda, ndabatumiye mu masengesho. Abidini gakondo nabo ndabatumiye mu masengesho. Tuzahura ryari? Buri munsi. Iyihe saha? Saa 9 nyuma ya saa 6 GMT, cyangwa isaha ya 15 GMT, Universal Time. Mu ruhe rusengero? Aho uzaba uri kuri iyo saha, isaha 15 GMT, hazaba habaye urusengero rwawe. Birumvikana ko iyo saha ikubereyeho ibaye uri imbere y'urusengero rwawe, ibyiza ni ukurwinjiramo ugasenga. Birumvikana kandi ko bamwe bazaba bari mu kazi kanyuranye, bagenda baryamye, bari muri dushe bicaye, hari n'abazaba basinziriye. Icyo gihe bazabyuka basenga. Muzitabaza telefone zanyu kugira ngo zibakangure. Amasengesho azamara igihe kingana iki? Hagati y'iminota 5 n'iminota 10. Abanyagatolika mushobora kuvuga nka ndamukuramutsa Mariya 10 gusa. Mwikwibagirwa ubutumwa bw'ikibeho. Ariko mu gihe muri kumwe n'abavandimwe b'abaporo, mwavugira hamwe andi masengesho, iryo mukaba muryihoreye kugira ngo bitazana amacakubiri atari ngombwa. Tuzasengera iki? Turasabira abanyarwanda bose, cyane cyane abategetsi barwo, ngo birukane mu mitima yabo ubwoba, urwango, ubugome n'ibinyoma. Turasabira abanyarwanda bitangira ukuri, barwanya akarengane, kandi barwanira ukwisanzura kwa buri wese. Turasabira abanyarwanda bagifite ibikomere byatewe n'amahano mu mateka yacu, ari abari mu buroko cyangwa hanze yabwo, n'abandi bakomeretse imitima kubera akarengane kabagirirwa. Turasabira abanyarwanda banyanyagiye ku isi hose kugira ngo bashobore gutaha mu gihugu cyabo batishisha. Natwe ubwacu tugomba kwisabira kugira ngo tubashe kuba umusemburo w'amahoro akenewe mu Rwanda. Birazwi ko abanyarwanda benshi basenga kandi basengera u Rwanda ku giti cyabo, ariko ubu noneho turifuza ko miliyoni nyinshi z'abanyarwanda
bazamurira icyarimwe amasengesho yabo, maze tugakora ikivu cy'amasengesho, tsunami de prière ashobora guhitana amabi yose akorerwa mu Rwanda no hanze yarwo. Kugira ngo rero tubashe guhurira ku isaha imwe ya isaha ya 15 GMT, nuko buri munyarwanda uhari hose amenya igihe cy'iyo saha ya GMT, Universal Time. Urugero nk'umunyarwanda uri Accra muri Ghana, saa 9 GMT cyangwa isaha 15 GMT iba ari inyuma ya saa 6 z'amanywa. Ariko ku munyarwanda uri Los Angeles hazaba hari saa 1 za mu gitondo, naho uri Tokyo hazaba ari saa 6 z'ijoro. I Kigali bizaba ari saa 11 za nimugoroba. Tuzatangira ryari? Igihe cyose uzahura n'impuruza y'amasengesho uzahita utangira. Ndasaba ko abapolitisiye batanyuruza iyi mpuruza mu nyungu za politike, ariko nyamara bafite kudufasha cyane mu kurishyira mu bikorwa. Mbere na mbere ni igikorwa cy'umutimanama, ariko birumvikana kandi ko bizagira ingaruka kuri politike. Kuko nidusenga n'umutima utaryarya kandi wicisha bugufi, Imana izatugobotorera abagabo n'abagore bitangira ukuri, ubumwe n'amahoro kandi nta buryarya. Mu Rwanda izatugobotorera abayobozi bayitinya, bakunda kandi bitangira abanyarwanda bose.